Bimeze bite rero? He, filime itangiye gutya. Hano hari abo dutangiranye babiri bari kuburana. He, barimo baraburana, barakomeza baraburana, baraburana. Ibyo baburana byo kuvuga ngo uraza gusobanukirwa. He, kandi aka kantu ni akantu k'ubwenge. Icara wige rero. He, icara wige. Utuntu tw'ubwenge dushyirwaho kugira ngo wige. Umukobwa arabyanga. He, mu kubyanga umwakiriza ukubita urushyi, baramwasa. He, amajije kumwasa, aba bahungu bahita babona ko umukobwa yakirizwaga. He, wa gihugu we, arangije umukobwa ashaka kumwataka, wapi. He, yatutse chérie, unugiye chérie. He, bimeze bite? Umuhungu arabanza aramuturisha, baburetse maze mwereke. Ah, kuba wapi, wapi, dore ngaramukoma urushyi. He, nimba ari n'urushyi, nimba ari n'ingumi, simbizi. Aramukubita nawe aramwishyura. He, aramukubita, ariko ikigabo gikubitwa aragikubita, kubita kiramutoma ibyayi. He, kubita araba aramukoma. He, umukobwa aramusaba. He, baburetse chérie, ngiye nigireyo. Oya, baburetse gato. He, baburetse gato, nigiye mbanze ngire utwo nikorera. Ubu baramukoma ko koma igika barakimena. He, aracyasa. Amaze kucyasa, hari undi wari uri inyuma, kubita arazibukira, wapi, kubita aramukoma fo. He, yarayimukubise ingumi. Bimeze bite? Umukobwa arangije afata gutya, afata kuri chéri we, basikamo, bagira agatwiko, barineneka. Bimeze bite? Nakubwiye ngo wowe uri kureba.